Humura, ngiye nkora ibindi. Iyo ari mwe guma mubimbwiye, ntabwo nari ndabikora pe. Gusa njyanywe n'ibyiza kandi nzangarurwa n'ibindi. Gusa nkwe gasopo, muri make sinshaka gupfakara ukiri muto. Uyu mugabo wawe uzamurinde, dore ko ari n'uw'umuryango da. Ni ukuri nagira ikintu aba, ndamugusigiye umurinde. Njye nawe turi kumwe, nzakugarukira, nzakwiruka, umurinde rero. Tine, ibyo bintu uri kuvuga nyine sindi gusobanukirwa buryo ki nyine uri kuvuga ngo uri umurinzi ibiki, uzandinde, sinzi. Ushatse kuvuga iki? Tubwire icyo ushatse kuvuga. Wenda ubwo umugabo wawe atareba kure, wasanga uba ureba kure. Nakwifurije ko umureberera bwo kwirebera byaramunaniye, ntazi no kureba abamukikije, abashaka kumugirira nabi n'abashaka kumugirira neza. Amfata nk'umuntu wa mbere wamugirira nabi, kandi muri make izo mbaraga agiye sinanazigira. Se waguye ku ngingo ubundi ukagenda? Uri kuzimiza. Murinde, ninamurinda uza. Nagira icyawe shana njye nawe pe. Sine, nyine bikure mu.